tugeze mu mwanya w'ikiganiro ubwirukira imbuzi nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero dutangire inyigisho ifite umutwe uvuga uburere n'uburezi mu muco wacu. Iki ni ikintu wenda ntikivuzwe bwa mbere, ariko nanone ni ikintu kituzengereje, kuko buriya uburere n'uburezi ni fondation, ni umusingi w'ahazaza h'ishyanga. Niyo mpamvu ari ikintu gikwiriye kuvugwaho, ngira ngo muri iyi minsi ya none biragaragara ko icyo iki bintu byombi uburere n'uburezi ari ikibazo. Dufite ikibazo cyabyo uyu munsi, rimwe unasanga n'ingaruka z'uko tutabifite zigaragaza. Reka mpikaze Bwana Nsabimana, turebe mbere abanyarwanda mu muco wacu twareraga dute cyangwa turera dute cyane. None se ubu twatewe n'urwo rusobe rw'imico mvamahanga, bwo turera dute? Hari icyo bitwungura? Ibyo byose turabisuzumira hamwe, turareba igisobanuro cy'uburere nk'uko nari mbivuze. Turebe uburezi ishuri aya dufite uyu munsi wa none, ngira ngo ayataraza twagiraga itorero. Murakoze. Nk'uko ingingo cyangwa se insanganyamatsiko y'icyigisho umaze kuyivuga ko ari uburere n'uburezi mu muco wacu, ubwo biduha kwibaza ku cyitwa ishuri uyu munsi, ariko wajya kugisanisha n'ibyo twahoranye ugasanga wabisanisha n'icyo bita itorero. Ubwo turibaza ikinyuranyo cyangwa se itandukaniro hagati y'itorero n'ishuri. Iyo uvuze ishuri, abantu bose bahita babyumva, bitewe n'uko hafi ya bose amashuri bayanyuzemo, ndetse n'abake batayanyuzemo bazi cyangwa se babana n'abayanyuzemo n'uyu munsi bakiyarimo. Nk'uko rero mu bihe bishize twarebye ko inzira igeza abantu ku Mana cyangwa se iteme rihuza abantu n'Imana mu mitwe y'abantu hafi ya wose mu bagize isi bayifata nk'idini. Noneho umuntu niba kubajije ate se wemera Imana, yego usengera muri hedini ntaryo, ngo none se ubwo ni gute ushobora kuvuga ko wemera Imana kandi nta dini ugira, utaribiye mu mazi magari cyangwa ngo usigwe amavuta, ibizwi nko kubatizwa ngo ukomezwe witabira amateraniro uko uwo murongo ugera ku Mana wagenwe mu mitwe ya benshi, noneho bakabona ko nta hantu ugira uhurira n'Imana. Saho honyine rero hashyizweho n'ubundi buryo, bashyiraho n'iteme rihuza abantu n'ubumenyi. Kugeza uyu munsi si yose izi ko inzira ihuza umuntu n'ubumenyi cyangwa se iryo teme rihuza abantu n'ubumenyi ari ishuri. Ku buryo noneho iyo umuntu mubwiye ngo iki kintu ndakizi nagikora, arakubaza ngo none se wabyize hehe? Amashuri abanza, ayisumbuye, kugeza muri za kaminuza no mu y'ikirenga kubabashije kubigeraho, wabyize hehe? Noneho waba warabimenye mu bundi buryo ariko utaranyuze muri uwo muyoboro abayoboye isi bashyizeho ko ari wo muyoboro umuntu agomba kunyuramo kugira ngo yemerwe ko afite ubumenyi cyangwa se hari icyo azi? Ubwo ibyuzi bikaba bitaye agaciro, nawe ubizi bikarangira mwese mutaye agaciro, kuko iyo nzira imwe rukumbi yashyizweho nk'igomba
kugeza abantu ku bumenyi si wowe waciyemo nubwo ubizi ariko kuko uko twatojwe ko ariko bigenda siko wabigenje abantu rero dukunze kugira ikintu kinaringe niba utarya nkanjye ngo uvuge nkanjye wambare nkanjye nkatangira kubona ko uri umuntu udasobanutse winjijiye ntusenga nkanjye ntiwize nkanjye ibyo bintu gasanga biratera abantu benshi kwiyumva misumbwe kuri bagenzi babo ibyo rero biradutera amatsiko yo kwibaza ngo ubundi abanyarwanda mbere y'umwaduko w'amashuri bariho bate yego abantu u Rwanda rwabayeho nta banyamashuri rwari rumerewe rute abo bantu batari bazi kuvuga so by the way batari bazi kuvuga vraiment donc ubundi abo bantu baravugaga bikagira icyanga bikaryoha baravugaga bikumvikana ko basobanutse ko twebwe uyu munsi kugira ngo twemeze bagenzi bacu ko dusobanutse ari ukuba twarisanishije nizo ndimi zandi noneho waba utazikoresha ukagaragara nk'ikigwari ariko iyo tugiye mu mateka tubona ko abo bantu bari bafite ubuhanga bari bafite ubukorikori bwo ku rwego rwo hejuru cyane nkaho bikoreraga ibikoresho byo kumasha kwitabaro cyase ku rugamba bakikorera amacumu bakikorera amasuka yo guhinga aba bantu iyo barwaraga barivuraga bakoresheje ubuvuzi gakondo kandi nta medicine bari barize nyamara muri uyu munsi njya nkunze kumva batera urwenya niba ari urwenya se cyangwa ari nabyo ubwo muratubwira bikunze kuvugwa ko ngo nakirida tuzihaha hanze ukibaza uyu munsi ko tugwije amashuri tukaba tugura kirida nyamara aba bantu twita ko barinjiji bakaba bari bafite ibikoresho bibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi nta mashuri bagiraga bagakora ayo masuka bagakora ibintu bitandukanye bakivura ndetse bafite ubuhanga kurenza na bamwe twumva ngo baminuje mu buganga uyu munsi ese ubwo kwiga niki bikorwa bite bite ubundi kwiga ni ukutuzi cyangwa hari n'ubundi buryo ubushoboka se cyabwanashobokaga mbere y'uko ubu ngubu bw'uyu munsi tubugira buriya rero iki kiza njye nkita ikiza se cyangwa icyorezo kuko ubukoroni n'inshoberamahanga buryo uzatinya ikintu abanyarwanda baburira inyito kigakomeza mu nyito cyaho cyakomotse buriya ikintu munyarwanda uzumva abanyarwanda baburiye inyito kigakomeza mu izina ryacyo jya umenya ko icyo kintu ari agahomamunwa niyo mpamvu nyine bwagumye bwitwa ubukoroni ubwo njye ndagenekereje mbyita ikiza mu byo rero ubukoroni bwakozeho itorero naryo ntiryasigaye cyane ko n'uwari urikuriye yahise acirirwa ishyanga baramuca ahinduka ikivume acika mu gihugu kuko ntabwo byashobokaga ko ishuri rizagira umwanya mu gihugu cy'u Rwanda itorero rigihari kubera yuko rero bitari bushoboke ko bibangikanya ari nk'amazi n'umuriro kimwe cyagombaga kubisa ikindi itorero bagombaga kurica kugira noneho bajye batwinjizamo neza baducure neza muri ayo mashuri yabo uko babyifuza itorero ni irerero gakondo rya kinyarwanda naho ishuri
rikaba irerero mvamahanga rya gikoroni kubera ko shule biva mu kidage kuko abadage bari bazanywe no gukoroniza ntabwo ari neza yari bazanye muri uwo mujyo rero wo gukoroniza bagombaga kugira umuyoboro ukomeye cyane uhunika ibitekerezo byabo baje kwigarurira kugira ngo ubakangurire kubayoboka byihuse ishuri rero ni dini ni ibintu byari impanga ahabaga hari idini n'ishuri aho ngaho hafi iyo niyo miyoboro y'ingenzi ku buryo iyo wabashije kuyemeza abantu bakayiyoboka ubu bafite nta kabuza kandi ukaba bafite ijana kuri indi nta na zeru n'igice kimwe biburaho iyo rero uvuze irerero hazamo ijambo uburere buri irerero naho barerera ntabwo rero wamenya aho barerera utaramenya icyitwa uburere icyaricyo abantu batega amatwi uburere icyaricyo uburere ni ubumenyi mu myumvire imivugire n'imikorere ariko bushingiye cyangwa se bukomoka mu muco wa bene bwo bukaba indyo itunga ikanakuza umuntu ku rwego ruza n'ibisubizo mu muryango abamo aho kuhateza ibibazo ako kantu rwose gasubiremo abantu bakandiye uburere ni ubumenyi mu myumvire imivugire n'imikorere ariko bushingiye cyangwa se bukomoka mu muco wa bene bwo bukaba indyo itunga ikanakuza umuntu ku rwego ruza n'ibisubizo mu muryango abamo aho kuhateza ibibazo kera mu Rwanda hari imvugo igira ngo uko umwana atamikwa ibere abari nako atamikwa u Rwanda ntabwo bavuga kumutamika imisozi n'amashyamba n'ikirere ahubwo ni ukumutamika wa muco umwana agakura anejejwe kugira wenda mubyumve neza kuko ari byo mukunda cyane ari fieri afite confidence z'amateka y'abantu akomokaho abantu b'intwari batari ibigwari bahirimbaniye igihugu arimo akabatekanye ameze neza ayo mateka uko akurura amashereka nayakayakurura akinjira mu mubiri hakaba higogora intungamubiri zivuyemo zikamubeshaho agahabwa indangagaciro n'umurinzi waza ari byo kirazira akabyonka agahabwa ururimi rw'ikinyarwanda akaruvuga neza bitari ibingi abana b'impinja ujya kumva ngo dadi mami anti anko nta data nta marume nta nyigukosenge nta kiba kibaho ni dadi muri iragira abana muzi ko ngo muriho murasirimuka umwana agahabwa ubumenyi ku mana bushingiye ku muco we ubukirisitu n'uburyo ishyanga ry'abazungu ryahisemo ribageza ku mana iyo nzira rero bahisemo si ngombwa ko abantu bose banyura mu nzira zimwe kugira ngo bagere ahantu runaka abanyarwanda nabo bafite ahabo bahisemo kunyura umwana ibyo bintu akabyonka ariko noneho mu kimbo cyo kuba wowe uzi ngo uriho urarera ugasanga umwana uramugaburira neza ariko ibyo yonka mu burere nibi zagongana n'ahakomoka icyo gihe uburiho urabusanya n'intego yaho wakagombye kuba werekeza erega buriye uko umuntu afite ibimutunga uko arya mu bigaragara ni nako hahandi mu mutima ari idini ryita ubugingo se cyangwa roho mu giswahili naho haba hakwiye imirire ituma harushaho gukura hakamera neza ariko
uzasanga ababyeyi benshi bibwira ko kurera ari ugutanga ibiryo umwana yabonye kigozi yabonye ifiriti bimwe byiza muzi nyina uwihagije abasha kugabura umwana agakura mu biro agakura mu gihagararo rwose akaba ameze neza ariko wajya kureba mu myumvire ye mu bumuntu bwe ari wandi mu mutima ugasanga aha ni muri bwaki mu mutuku wahita yisobanura icyo gihe rero abanyafurika nta nubwo buri ikibazo gikomeye dufite cyane ari imirire y'umubiri oya imirire y'ibitekerezo imirire yo mu mutima nicyo kibazo gikomeye cyane abantu dufite wowe rero iyo ugabura ibyo kurya gusukumba birahagije ibyo ntaho biba bitaniye n'icyitwa korora cyangwa se ubworozi buriya korora abantu batanga ibyo kurya gusa ubundi korora itungo nta kindi ni ukurimenyera ibitunga umubiri gusa iyo rero umuntu nawe ahabwa ibitunga umubiri gusa ariko ntahabwa ibitunga umutima uwo w'icyuba wita uburere ahubwo kiba cyahindutse ubworozi umuntu rero nibyo koko akenera ibitunga umubiri ntitwabyirengagiza ariko icyarimwe nibitunga umutima roho cyangwa se ubugingo ubwo biraterwa n'inyito wowe ushaka gukoresha ariko byose ni bimwe ni nka bya bindi ngo nta murumuna w'umusaza n'umusaza bose ni bamwe izo nyito zose zumvikanisha ikintu kimwe noneho rero urebe ibyo dufite nk'uburezi uyu munsi twebwe ntago duhari nk'abacamanza se cyangwa ba judge ahubwo duhari nk'abasesenguzi yuroye muri uyu munsi uburezi bwacu tugendeye kuri wa muco mu burezi bwacu twiga amateka y'abanyarwanda twiga amateka ko nabonye ahubwo binatangiye vuba ariko biramahire buriya ngo ihwa ryagaragaye ntiriba rikisha isuka uko biri mu bana b'uyu munsi basigaye bapfa kwiga amateka y'u Rwanda ho gake ariko abantu bize mu bihe bishize nta mateka y'u Rwanda bize reka mbavaje mbahagararire yego bose ni umunyarwanda nukurakoze ba Mussolini revolution americaine na française nta dufite abantu bazobereye cyane mu gusobanura amateka ya Napoleon ariko yinaha ntacyo yagufasha nta ibinaherega ntabwo bere international mu mashuri yacu twiga indangagaciro na kirazira byacu mu mashuri yacu twiga ururimi rwacu buriya gihe narakubwiye ntiyongeza ku rurimi ndumirwa uzasanga nkunze ko abantu banasobanutse rwose bafite amashuri ahamba baba baza ngo ese ngo ni iyihe mpamvu mubona ngo uburezi bw'u Rwanda cyase n'ubw'abanyafurika muri rusange hahora harimo birantega bitagenda ku rwego nk'urw'abantu babishaka noneho bagasubiza ngo impamvu ngo nuko abantu ngo batazi ururimi bigamo ngo abantu ngo ntibazi icyongereza ngo ntibazi igifaransa ariko mwa bantu mwireka mbabaze n'utuvugisha ukuri pe ubu abashinwa ko umuntu ahera mu kiburamwaka karinda abona PhD yiga mu gishinwa buriyo mubitegereje mubona ari abaswa abayapani umuntu ava mu kiburamwaka yiga mu kiyapani akarinda ageza mukuri PhD yiga mu kiyapani mu barabu nubwo atari bose ibihugu bimwe na bimwe nuko no mu bindi bihugu byashoboye kwigira bikihagarara none se hari umuntu wagize ubumenyi abururima butambutsamo ubuse umuntu uvuga igishinwa ko yubakana etage cyangwa umuhanda n'umuntu uvuga ikinyarwanda gusa nta rundi rurimaze
bagakorana kandi iyo etaje cyangwa umuhanda ukuzura uretse n'abantu k'umuntu avugana n'itungo noneho nkanswe umuntu urugero rw'izimbwa zibarizwa mu kitwa K9 Brigade mukunze kubona kuri ku kibuga cy'indege zisaka ibiyobyabwenge n'ibisasu ko ziriya mbwa bashebuja ubushake bwabo zibumenya nazo kandi byo zishaka bakabimenya baba bavuganye bate mwabantu mwe munte z'amatwi ko benshi muri mwe mworoye kwinka imenye icyo uvuze nayo ikagira uko yitwara n'ibibabaye cyangwa sinezerewe ishaka ko mukina ukabibona ururimi abantu bagize ubumenyi babura ururimi babutambutsamo ku buryo usanga abantu batsimbaraye ngo impamvu ngo abantu badafite ubumenyi ngo buriya ngo biga mu Cyongereza ngo buriya ngo biga mu Gifaransa ugasanga umuti w'ikibazo urimo urashakirwa aho utari ururimi ururimi urwari rwo rwose ruravuga buri urabizi kumwe bajya bavuga yuko ngo uburyo bushoboka bwa ngo technique ya nyuma yo kurwana ari ukwiruka ubona bitagishoboka uhunga buriya na technique ya nyuma yo kuvuga n'ukurira impinja se mwebwe mu ntiza amatwi ko n'abatarabyara muzabyara kw'impinja zirira mukamenya icyo zishaka nkanswe noneho umuntu ukuza uvuga ikibazo ntabwo kigeze kiba ururimi abantu bavuga nta nubwo kizigera kibarwo ahubwo ikibazo kiri mu bumenyi barutambutsamo ireme unyuza muri urwo rurimi rw'ibyo uvuga ni ibiki ahubwo ko no gushaka kumenyera mu ndimi z'abandi ari nabyo byatwishe ubundi ubu tuvugishije ukuri ubu munyarwanda kugira ngo amenye neza bisaba ko ibyo yiga bihabwa mu Cyongereza cyangwa Igifaransa kurenza uko yabihabwa mu Kinyarwanda ari kureba ahantu izindi mizandi zinabera ikibazo no mu bumenyi bw'abantu uzi yuko ikintu iyo umaze kukimenya ucyumi kugira ngo ukivuge ugikura mu rurimi rw'ahandi ubanza kugi translation ubanza kukigarura mu rurimi gakondo rwawe kugira ngo uzabone ugishyire mu rurimi mvamahanga urumva uburyo ubwonko buvunika bujya gukwizungurukaho ndatekereza ikintu mbanze ngishyire mu Kinyarwanda nyuma yo mu Kinyarwanda mbone nakijyana mu rurimi rw'ahandi ukabona ko ikibazo dufite sindi mituvugamo ibintu kuko niyo yaba ari ukurira warira ariko ibyo ushaka kuvuga bikumvikana ikibazo nibyo dufite mu mutwe su niyo byaba amarenga wabikora ariko ibyo ushaka kuvuga bikumvikana aha noneho icyo nshaka ko dusuzuma niki tumaze kureba ko uburere ari bwa bumenyi bwubakiye ku muco waho ukomoka noneho uburezi bwo buje bwubakiye ku muco w'ahandi urumva uburyo bihise bigongana ko icyo bita mu ndimi z'amahanga contradiction mu buryo ni ukuvuga ngo wowe utanze uburere nyarwanda kubera kwenda uri umunyarwanda utarahuye n'ikibazo cy'ubukoroni cyane ureze neza ureze ikinyarwanda ariko noneho umwana akomereje mu mujyo w'uburere bukomoka ahandi budafitanye isano n'u Rwanda ni ukuvuga ngo ibyo bintu bizagongana umuntu ahinduke intiti ahinduke imvange y'imico muri uko guhinduka imvange y'imico rero ntabwo uwo muntu bimwe twavuze yuko ngo ari indyo itunga umuntu ku rwego ruzana ibisubizo mu muryango abamo ahubwo iyi zahinduka ya ndyo mbi agenda turamanga ati mwigogora habe habi cyane noneho birangire bya bisubizo twari twiteze mu muryango bibuze ahubwo ateje ikibazo cyane abantu mubyumve neza nta muntu utemera ko kwiga
bikwiye kubaho hatagira n'ubyumva ukundi natwe twese twabinyuzemo cyangwa se tuzanabikomeza ariko icyo dusaba abantu babifite mu bushobozi no mu nshingano n'ukugira ngo nge sindebe inyito byakwitwa itorero byakwitwa ishuri uko byaba byitwa byo kose ahubwo igitangirwamo niki gukopera si bibi nibyo twarakopeye ayo mashuri tuyarimo tuzanakomeza no kuyabamo ariko tukarema tukubaka uburyo amashuri y'abanyarwanda y'abanyafurika yaba mu cyerekezo cy'abanyarwanda cy'abanyafurika kurenza uko aba mu cyerekezo cyabari abakoloni bayatuzaniye batatwifurizaga ineza ahubwo bifuzaga gucakaza imyumvire yacu ukumva nk'umuntu avuye kuminuza hanze rwose ni igitangaza cyangwa se aniga mu byitwa ngo Cambridge izi ubu buryo bwashyizweho by'abakurikirana amasomo hanze y'igihugu mu by'ukuri uwo muntu twebwe tukagira ngo niwe ugiye kuba incungu yacu aduhe ibisubizo by'ibibazo dufite ari kuri ya muntu avuye niba avuye kwiga mu Bwongereza avuye kwiga mu cyerekezo n'inyungu by'Abongereza ntabwo uwo muntu mu by'ukuri nubwo twamwimakaza tukamuha intebe ariko ntago bisobanuye ko abavuye kwigayo bose badafite imyumvire ya Kinyarwanda barahari rwose biga ariko akawa mugani ngo arashyuha ntibagirwa iwabo wa mbeho ababyeyi babo bakababwira ati ko nubwo muvuye kuba ibitangaza hanze nibyo ariko ibyo ntibihagije mugomba kwitwara Kinyarwanda ukumva umuntu avuye muri Amerika ubwo aravugana n'abantu biyubashye bakuze ukumva afite ya materime y'amasarigoma yo muri Amerika yaman men bese wamushaka mu bunyarwanda ukabubura ariko amashuri agize ate arayagwije hagomba kubaho rero amashuri nibyona nibyo rwose ntacyo atwaye ariko huba ku buryo amashuri aba mu cyerekezo cyabeneyo aho kuba mu cyerekezo cyahandi hari ikintu nshaka ngo ugarukeho ubwuzuzanye bw'uburere n'uburezi uburezi uko bwuzuzanya n'uburere uburere bwuzuzanya n'uburezi igihe uburezi bushingiye ku muco kuko uburere bwo birisobanura bwo byanga bikunda bugomba kuvomba mu muco uko byagenda kose igihe rero uburere bwuzuzanya n'uburezi ni igihe uburezi nabwo bwubakiye ku muco wa bene bwo nk'uko navuze ngo ababifite mu nshingano nk'uko banabitangiye ariko bakaba hakongezwamo umuvuduko ni ukureba uburyo ubu burezi bwiganjemo amahame mvamahanga bwakwiganzamo amahame nyarwanda amahame nyafurika kurenza uko bwiganjemo amahame mvamahanga bukajya bwatanga umusaruro ariko igihe uburere bwaba bwubakiye ku muco uburezi butubakiye ku muco urumva ko buri gihe bizakomeza kugongana ahubwo ndumva bitana nta nahantu bya ntibyakunda ntago bya nibyo twagaragara rero itorero risohora intore ishuri rigasohora intiti itorero risohora intore intore ishuri rigasohora intiti kandi umusaruro w'intore waragaragaye kurenza uw'intiti kuko igihe twari dufite intore gusa ariko nta ntiti ntitwigeze tugira akaga nk'ako twagize tumaze kugira intiti gusa ariko intore zaramaganywe akaba ari nayo mpamvu mu itorero hibandwa ku ndangagaciro na kirazira zibumbatiye ubupfura n'ubwangamugayo mu Banyarwanda kuko barabizi neza ko ibibazo twahuye nabyo nk'abanyarwanda
tutabitewe nuko tutari dufite abahanga bazi imibare myinshi n'ubugenge ahubwo twabitewe nuko abantu bari baratakaje ubuntu cyangwa se ubumuntu muri bo binyuze mu kuva mu muco wabo ngiki kibazo hari cyo bavuze ngo ntabwo ntabwo byari gukunda ko ishuri rishinga imizi hari itorero ntabwo byajyaga gushoboka ngo nta bihanga bibiri mu nkuru kuko impamvu cyari kugonga yes akamaro k'itorero n'akamaro k'ishuri birabusanye bo ni bimwe umumaro wa kimwe mu gihugu kimwe ni wo w'ikindi mu kindi ariko kubera ko amahame yabo yagombaga kuganza mu myumvire yacu kugeho tubagandukire ntabwo amahame yabo yari kuganza mu myumvire yacu kandi hari itorero ryimakaje amahame nyarwanda mu myumvire y'abanyarwanda kugeho rera amahame nyarwanda mu myumvire y'abanyarwanda vemo nuko itorero ryagombaga kumeneshwa noneho ishuri rikima ingoma buriya ministeri y'uburezi n'itorero bigomba kwambikana impeta nk'umugabo n'umugore ku buryo ndetse binashobotse njye mbifite n'ububasha itorero ryaha amabwiriza ministeri y'uburezi ivuga ko ubumenyi bwose bugomba gutangwa mu mujyo w'abanyarwanda noneho baba ministeri y'uburezi itorero abandi bakorana aha ikitwa panafricanisme ishami ry'u Rwanda kuko ibyigwa mu itorero buriya nabyo biri mu mujyi wa panafricanisme panafricanisme rwose nayo umuyoboro urimo buriya n'uwitorero uroye n'inkimpanga panafricanisme itorero ministeri y'uburezi abo bantu bose bashyize hamwe bashobora gutanga igisubizo ku banyarwanda umwe rugahera mu Rwanda ndabarahiye watunguka muri Afrika n'isi yose kandi abo ibi bintu byasohora mwabibona abo ndahamya ko batwumva hanyuma reka mbwire abandi twebwe babyeyi abaturage baduteza amatwi iki kintu mucyumve korera uyu ni umukoro wacu nta uzabidukorera ababyeyi baduteza amatwi babaye bona bitegura kubabona bazababo korera umwana wabyaye ntabwo uri umuntu ukwiriye ntabwo uri umuntu ukwiriye gutegereza guhabwa amabwirizwa n'umuntu ngo uri hejuru muri ministeri yuko ugomba korera umwana wabyaye utamugije inama korera mu bishi ni inshingano kandi ukamenya ukorera sibyo niba twese tubona ko hari ikibazo tugamije kubaka ishyanga ry'igihugu cyacu duhuguke twubake ishyanga ryacu uburere butangwe sibyo abana be bazima